Ko nari Kubona mba nagoswe. Nanjye ubu niko. None se nta n'akarezo usigaye mpagaze? Niko ndi guhereza usireba se. Kano gatuje wakampaye. Ako ngako mwana nyine niko nkoresha umuntu gukuringa, ariko aka ngaka ni aka interineti, reba nk'aka None gasozi. Se ubu Niko turi guhuza nta muri iyi n'akarezo minsi. ngiye mfite ngo ngende ndabura abana, man. Ariko wikari hari umusisi wo mwana nzi. Hano uramuzi? Umusisi waho nzi kandi nawe urebye arimo. Ah, sha, aho ngaho ndagaswi ahantu hari abasisi wo buhazi. Bikomeye Buri cyane. Uranda uwo musisi burabizima, man. byatari. Uranda umva nyine, kano karezo uraza kukaneza, nzayifata nyine ubuntu bw'ubunamba, noneho ubukoresha iyo ngiyo ejo nzahita nkakuzunga nyine. Nabidanje ubwo ejo nzarare nkabonye. Subiza umwana njya kuzaririganye, man. Nizere kutazambura. Karacaginga se? Karacaginga fresh ntacyo, cyangwa umpe amafaranga dore nanakennye. 2000 urayarya se? Kibiri nahita nyagu. Ukereka nkwereke ukuntu ibintu bimeze, mamo inyama. 5 se? Makanyama. 5 mu telefone. Checking. Telefone Kandi njye no kuguha pasi ngiye kukora Mbese uwo mwana ameze gute? Isha ni umwana arimo fresh, arimo fresh, wowe nyine gusa ndabikubwira gutya. Ntari birye. None haramenyeka. Sha, uwo nguwo ahubwo Bya nyabyo ariko. Bakintu mwemera wowe ni kimwe, man, uzi ahantu hari abana. Byafu. Yose wanambona namba ziwe se? Reka nkwereke ikintu cyoroshye, uri kumva? Eh. Reka turabura mpeti hano nyine afite musaza we. Saza se ubu yagiye shore? Oya se wapi. Ubu yagiye ku ishuri. Nawe Mani nabonye musaza. Yiga yanga. Aho ubu wasanga atagiyeyo. Wabona atagiye. Hari ahaboro icyapa njye sinakwinjiramo. Bavuga shoreye. Hariya haboro icyo gipangu njye sinakwinjiramo. Bikomeye cyane, ahubwo reka nsifure mpeti waho, reka Ntabwo wamubona se kandi nyine nawe uhari? Arimo wana, ndabizi ko ntabwo yagiye shoreye. None se uri Bamwita kumubona? Akazungu. None se uri kumubona nyine, man? Wowe naribi, reka mbikugiremo. Eh. Ariko uragura akantu, dore ibintu biba byanze. Shaka ndakura, Dore man. wa mupeti dore Wowe dore wa mupeti waho kandi. Eh? Dore wa mupeti waho. Ni uyu nguyu se? Abimeze bite, mwana? Izi bite ndogo? Nyine. None se? Canga irange nyine, canga irange vuba vuba. Sister Ahita wawe nkorera arimo. umuti nyine. Ari ku irembo nawe. None se nimba nabidanje wamutereye bikambwira ko tumushaka? None se sho? Hari umuhungu wambaye amarinete uri kumushaka. Yamubwira ndamubwira. Wumviye ko nahari wamushyize. Ese barankorera umuti? Kugukorera umuti ukagura akantu. Ahubwo dore mwumva se. None aha uko ngo nawe uhari? Akubwiye ngo nawe uhari? Kandi waravuze ngo ari Arambwira ngo nkubwire ngo nawe uhari. Kandi Niko akubwiye ngo arakubwiye ngo utubwire ngo nawe uhari. Kandi yarambwiye ngo ari ku irembo. Kandi wumva yuko amubwiye ngo akubwire yuko nawe uhari. Arahari, ariko aramubonye reka. aramubwiye Yavuze ngo umbure ngo ntago ahari. Gusa urumva. Uramusisi se mwa? Ko numva nawe byiwe ari ibisazi. Oya. Nta, ni ibisazi ndagaza. Noneho rero Ndetse reka twiviremo mani, none nyine ndumva dutuje wowe urusazo, ariko one day hari igihe twazamufatisha. Umva se, reka twiviremo nyine, ubwo hari igihe twazakongera. Domokera nyine, man. Ntabidanje wowe turi, ariko ntaribi twazabigukorera. Twazabimukorera, man, nabiba birenze. Hari ibidanje se. Uwo muntu numvishe uri kugutumaho. Dore n'uyu nguyu yambwiraga se. Musisi wa bana. Muja muzika muriho mwa. Ngo nawe uhari, ndagasi ndebera nawe. Ntabwo sinashaka kuba atoroshye. Sinabikubwiye. Kuba Ngarametse. atoroshye ndagaza. Niba nabikubwiye ariko.